Ikaze kuri Mirogabo Official, aho dukomeje kwiga amasomo y'ingenzi adufasha gutera imbere. Muri video yabanje twabonye ko buri muntu ashobora kugira ibyo yizera ku mafaranga, ibyo yize akiri muto ndetse n'uburyo yatojwe kubona amafaranga n'ubukire. Muri iyi video tugiye kurushaho kureba uburyo iyo mitekerereze ishobora kugira uruhare mu bikorwa dukora buri munsi. Ikintu cya mbere ni uko ugomba gusobanukirwa ko ibyo wizera bigira uruhare runini cyane mu byo ukora. Niyo mpamvu niba ushaka kubaka ubukire, ugomba guhindura imyizerere yawe ku mafaranga ndetse no kuyatekereza. Ntugomba kureba gusa amafaranga winjiza, ahubwo ugomba no guhindura uburyo uyatekerezaho. Abantu benshi batekereza bati: "Nindamuka mbonye amafaranga menshi, ibintu byose bizahinduka." Ariko amafaranga menshi ntabwo buri gihe akemura ikibazo cy'imitekerereze. Niba umuntu adafite gahunda yo gucunga amafaranga neza, ashobora kongera amafaranga yinjiza, ariko nanone ibyo akoresha bikarushaho kwiyongera. Niba umuntu atazi gukora ingengo y'imari, ashobora kubona amafaranga menshi ariko agakomeza kubaho akoresha amafaranga nabi. Niyo mpamvu ugomba guhindura uburyo ucunga amafaranga yawe, ugahindura imitekerereze yawe kugira ngo n'uburyo uyakoresha buhinduke. Kuba ufite amafaranga menshi ntabwo bihita bivuga ko wubatse ubukire. Ubukire bwubakwa no gukoresha amafaranga ufite neza kugira ngo agufashe kubaka ejo hazaza kandi wubake n'ubuzima ushaka kubamo. Ikindi ni uko ugomba kumenya kubona amafaranga nk'igikoresho. Amafaranga ubwayo ntabwo ari intego nyamukuru y'ubuzima. Amafaranga ni igikoresho. Ashobora kugufasha kwishyura ibyo ukeneye, kubaka bizinesi, gushora imari, kwiga cyangwa gutegura ejo hazaza hawe n'ibindi. Iyo ubona amafaranga nk'igikoresho, utangira kuyakoresha neza kugira ngo ugere ku ntego zawe. Aho kuvuga gusa uti: "Ndashaka kubona amafaranga menshi," utangira kwibaza intego zawe mu buzima, ukazitegura neza, ugatangira gukoresha amafaranga kugira ngo uzigereho. Ugomba gusobanukirwa ko ubukire butangira mu mitekerereze mbere y'amafaranga. Ariko ibi ntibivuze ko gutekereza gusa bihita bikuzanira amafaranga. Bisobanuye ko mbere yo guhindura ubuzima bwawe bw'amafaranga, ugomba guhindura uburyo ubona amafaranga n'uburyo ufata ibyemezo. Iyo imitekerereze ihindutse, n'ibikorwa birahinduka. Kandi iyo ibikorwa bihindutse, n'ibisubizo bitangira guhinduka. Urugero, umuntu ushaka kubaka umutungo ashobora gutangira kwibuka amafaranga akora, agatangira gukora ingengo y'imari, agatangira kwizigama mbere yo gukoresha amafaranga ye, agatangira gushaka uburyo yakongera amafaranga yinjiza, ndetse agatangira no gushora amafaranga mu bintu bishobora kumwungukira mu gihe kirekire. Ibyo byose bitangira ku cyemezo cyiza cyo guhindura imitekerereze. Kandi iyo uhinduye imitekerereze yawe, ugomba no guhindura imyitwarire. Hari umuntu ushobora kuvuga ati: "Njye nemera ko nshobora kuba umukire." Ariko niba akomeje gukoresha amafaranga yose yinjiza, ntazigame, ntashore imari, kandi ntashake uburyo yakongera ubushobozi bwe bwo kubona amafaranga, iyo myizerere n'imitekerereze byonyine ntabwo biba bihagije. Imitekerereze myiza igomba kujyana n'ibikorwa. Niba ushaka kubaka ubukire, ujye wibaza uti: "Ni iki nshobora gukora uyu munsi gitandukanye n'ibyo nakoze ejo hashize?" Wenda ni amafaranga ukeneye kwizigama, cyangwa ubumenyi bushya ugomba kwiga, cyangwa umushinga watangira, cyangwa ugasanga ni ikintu ukwiye guhagarika gukora cyagusubizaga inyuma. Ibyo bintu byose bishobora kuba intangiriro y'ubuzima bushya ndetse n'ubukire bukomeye. Ikintu wazirikana ni uko niba ushaka ibisubizo bishya, ugomba gutangira kureba niba hari imyumvire n'imyitwarire ugomba guhindura. Kandi ujye usobanukirwa ko amafaranga atari intego nyamukuru y'ubuzima, ahubwo ujye umenya ko amafaranga ari igikoresho kigufasha kugera ku ntego zawe ndetse ukubaka n'ubuzima ushaka kubamo. Rero ujye uhindura uko ubona amafaranga, uhindure ibyo ukora, kuko ubukire ntibutangira ku mafaranga gusa, ahubwo butangira ku buryo utekereza, Kukagaragarira mu myitwarire yawe ndetse n'ibikorwa ukora buri munsi. Ujye uhora wiga, ukore kugira ngo ugere ku ntego zawe, ucunge amafaranga neza, wizigame kugira ngo urusheho kubaka ubuzima ushaka kubamo. Niba iyi video yagufashije, ntiwibagirwe gukanda like, gukora subscribe ndetse no kwisangiza n'abandi. Murakoze.